Imana yaturemye kugira ngo dukore, imaze kuturema itubwira gukora, niyo urebye mu itangiriro Imana imaze kuremura isi mu ishingano zo gukora. Ngencuruza ibigori, fata ibigori nkajya kubirangura nkabizana, mbafite iminsi ngomba kubicuruza n'amasaha mbicuruza. Ikigori cyanjye kiba kizwi iyo ba isaha yanjye yo gucuruza ikigori gitetse, ubwo kiba kinasengeye. Jete yanjye nawe ushobora kugira ngo ntabwo ari igipindi. Ndongera mbanze nkubwire ngo ni ugukora attention. Nzanye message yo kubwira ngo tabaza Uwiteka. Kubera iki? Ibi wabonye iki cyorezo cyabaye cyamaze no kumenyerwa, ariko hari ikindi kije utabasha kumenya kigiye gutera abantu kuribwa mu nda. Abantu bagiye guha n'indwara yo kubabara mu nda no kuribwa mu nda. Iyo ndwara izatwara abantu benshi. Uyu munsi umuntu aragira ikibazo cyo kugira ngo abanze ace bugufi abwira Imana, akahita avuga ariko nta muhanuzi tuziranye mubwire ngo asengere amanurira ambwire uko bizagenda. Wabwiye Imana kwiza uko bizagenda n'uko bizakurikira. Abantu b'Imana banubowe mw'amaso kubera ko abantu ntibagishaka kuvugana n'Imana, bashaka kuvugana n'abahanuzi. Ariko si umundi nkubaza, niba igihugu cyose cyamaze gufata uwo mwuka wo gukingirwa, wowe ni musigara muri barindwe, ubundi muzamusigaye mu yihesi twege ntuzatwapfura. Reka nanjye ngusuhuza kandi ngushimira wowe udukurikiye ku Isezerano TV. Ni by'agaciro gakomeye cyane kuba ugarutse kuba natwe uyu mwanya. Reka kandi turacyari mu ntangiriro z'umwaka, ntangire nkwifuriza kuzagira umwaka mushya w'amahoro n'imigisha ituruka ku Mwami Yesu. Uyu munsi kuri kamera nk'uko mubibona turi kumwe n'umupasiteri. Hari hashize iminsi tudahura ariko twishimiye kongera kubana nawe ku Isezerano TV. Urakoze cyane. Yego. Nanjye biranejeje kandi ni by'igiciro kongera kugaruka ku Isezerano. Rero uyu munsi ni umunsi mwiza Imana yongeye kuduha. Amen. Ndetse mu ntangiriro z'umwaka, mu isoza ry'umwaka, suhuje rero bene data, abavandimwe, bashiki bacu, mugubwe neza, mugire amahoro y'Imana. Amen. Reka ku muntu ukubonye bwa mbere agirwa umugisha wo kumenya ngo ndetse tujye kubana muri iki kiganiro. Pastor Nzabirinda Emmanuel uturuka igahene cyangwa se mu ntare y'Iburasirazuba ahitwa Kayonza. Muri video. Mu isatere ya video nazwi. Ndi umupastor ufite umudamu kandi neza shatari, umudamu mwiza warunkwiriye. Ya. Ufite n'abana turera bageze kuri batanu. Rero turashimira Imana ko iduhaye uyu munsi ngo tubanemo. Murakoze cyane. Amen. Pastor, ndumva ubwo duherukana ikiganiro dushobora kuba twarakoze twavugaga ku bintu byo gukora. Ko nubwo umuntu ubwo ari umupastor akagomba gushaka ibindi bintu agira. Nyemedera mbere yuko twinjira mu kiganiro tubanze dusenge tubone kwinjira mu kiganiro. Numvaga turi buhagera ariko ntacyo. Mbere yuko twifuje ariko tubanze dusenge. Kamere ko mu gusenga kugira ngo twongere tuhe umwanya na mwuka wera nawe akora inshingano z'umurimo we. Data, ndagusimye mu izina rya Yesu Kristo. Uri Imana nziza, uri Imana isohoza umugambi wayo, kandi uri Imana ivuga ibyivuze ikanabikora, uhabwe icyubahiro. Rero ngiri umugisha kongera kubana n'iri torero, ngiri umugisha kongera kubana Mwami Imana na bene Data bari ku migabane igihe itandukanye. Umwuka wera naganze, ubuntu bw'Imana nibuganze, kubaho kw'Imana nibyongere biganze mu izina rya Yesu Kristo. Mwanya wose tugiye kumara, ndagira ngo imitima yacu yakire, imitima ibohoke kuko yakiriye ubutsinzi bw'Imana. Ngiye atuye nizeye kubwo izina rya Yesu Kristo. Yesu. Amen. Urakoze cyane. Warumbaje ngo mbese ko hari ngo twavuze ku kiganiro kivuga gukora, ngo none se ko umupasiteri ubundi adakwiriye kongera gufata umwanya wo kugira ibindi binajyamo, ahubwo akwiriye gukora umurimo wo kwita ku bakristo gusa cyangwa se akabwiriza ubutumwa ntakore. Nibuke ko nari ifite topic ivuga ngo hari ikintu cyakurijije, kurira ni kimwe, no kureba icyakurije ni ikindi, no kugira icyo gikozeho ni ikindi. Urwego twakivuzeho. Ngewe rero nyuranya n'umuntu wese wambwira ko gukora atari byo. Ubundi gukora ni inshingano, ni iki Imana yaturemeye. Imana yaturemye kugira ngo dukore, imaze kuturema itubwira gukora, niyo urebye mu itangiriro Imana imaze kuremura isi mu inshingano zo gukora, imuha n'ibyo agomba kwitaho. Ni byiza rero ko natwe abapasiteri dukora. Ese ni iyihe mpamvu tugomba gukora? Ijambo ry'Imana ntabwo ritubuza gukora, ahubwo ritubwira, ridushishikariza gukora, kugira ngo ubwo tubasha gukora tuzabasha guhesha n'abakristo bacu umugisha wo gukora. Tuzabigisha uburyo bagomba gukora, bakunde, bakore. Narabikubwiye ukuntu
nko muri iyi minsi ikintu ndi gukora gose kandi numva ngikora feeling numva ndi free nta kibazo ngincuruza ibigori mfata ibigori nkajya kubirangura nkabizana mbafite imisi ngomba kubicuruza n'amasamba icuruza kigori cyanjye kiba kizwi iyo ba isaha yanjye yo gucuruza kigori gitetse ubwo cyo kinasengeye eh mbaje tyanjye na ushobora kugira ngo ntabwo ari igipindi nukuvuga ngo ubundi wenda turebe ho kuwa kabiri wakabiri kuvana saa 5 kugeza saa 7 zuzuye bandi mucuruza ibigori bitetse saa 5 kugeza saa 7 zuzuye izo saa zibazizwe ibigori ndabiteka nkabishyira mu ndobo na nkabizana ku nkaza ku muhanda amaduka ari mu isatira hano macu muri video yose aba bizimba nzahantu ndi bugende nanga ibigori n'ubamaze kubimenya rero no kuvuga ngo niba nzamutse n'indobe ebyiri zifite ibigori jana ndabicuruza ubwo nyine kubera ko mba ndi bugende muri isaha imwe bihagije kubasoje gutanga ibyo bigori ibigori jana kubicuruza isaha imwe ibihagije no kuvuga ngo niba soje gucuruza bya bigori najya gufata umwanya wo gukaraba nduhuke sakenda zuzuye nge mwisengesho nakoze imirimo yangi isanzwe iri butume umujyango ubaho narangiza nkagaruka mwisengesho nta rubanza naruto ndi bugire icyo uvuga ngo amaturo ngo se ngo niba pasteli yakoze ngo baramuha amaturo ariko ubundi bababwiye ko pasteli atungwa n'amaturo icyo bintu mu bisoma mu kiye gitabo ikindi cya kabiri niba ujya gutura ituro we wumva kuri tuye pasteli wabiretse ituro ntabwo turitura kuko turituye pasteur ubundi impamvu njya gutanga ituro nuko nabanje gutekereza impamvu ngiye gutura yego niki kinteye kujya gutura ariko ubundi umuntu atura ryare ubundi wenda ni ngiyewe ariko nagira ngo nawe ubyumve ntabwo amaturo atugwa pasteur ngiye njya gutura ituro ndi muntu urituro kugira ngo nshimire imana ibyo yankoreye mu gihe cyose gitambutse nuri turo Kristo kuko niyo dusanze umwami yavutse umwami Yesu avutse abungeri bagiye kumureba bajyanye amaturo uwo munsi ari uruhinja bajyanye amaturo bisobanuye ko gutura ari ngombwa none twanajya mu gihe kwanasoma ijambo ry'Imana rikatubwira ngo tujye gutura dutanga amaturo ashyitse dutanga icyacumi ndetse n'amashimwe tuyatange ibyo ngibyo ni itegeko ry'Imana ntago ari nasanze byaranditswe rero gutura ntabwo batura ngo pasiteri abone ibimubeshaho batuye sava batatuye pasiteri aragumye akabaho kuko amaturo adufasha gukora umurimo w'Imana wundi kube gute hari abapasiteri bafite isengero bazikodesha ayo maturo bafasha kugira ngo bakodeshe iki isengero abantu basengera hari abapasiteri bafite ahantu bakorera atarahawe bashaka kubona ahandi hantu bagira gute bazakorera ayo maturo nicyo kintu kindi afasha ikindi wibuke ko zirasengero inyinshi usanga abakristo bafite ari imbabare nyinshi noneho ririyo iyo udafite amaturo wagiye wigiranya abaje bashonje ubagabodera iki ko icyo ari kimwe mu kitorero rigomba gukora batungwa n'iki eske ababuze uko bajya kwivuza ubavuza ute abana babuze uko bajya ku mashuri bajya ku ishuri gute ibyo byose ni bimwe mu bikorwa amatoro ubundi ngo akora none se pasi ibyo bintu amatoro aracyabikora usanga amatoro menshi ahubwo kugeza ubu ngubu afite ariyo usanga afite imbabare nyinshi afite abakene benshi kandi batitabweho njyewe ndahita mvuga ku itorero nyoboye sindi bwinjire ko ngo se ngo yandi matoro ngo akore ibiki oya ndareba ngenza bindi ubundi byo natumwe ndimo ndabikora mu mushingano zikwiri ni ukuvuga ngo turabikora ese tubikora gute nk'ufite abana bageze kuri bataratu bose barihigwa bagomba kuba bari ku mashuri nubwo bingoye bitewe wenda n'uburyo n'amafaranga bisabwa ariko ni ngombwa ngo tubikore rimwe na rimwe asaba abantu bakafasha kuko yamatura batari atarahagije ngo bikogwe bitewe ko naho nkorera urusengero rusengeramo ndukodesha hano iyo rusengero byasengeramo ngwishyura amafaranga 90 buri kwezi nta modelo nashyizemo ntakoresheje by'amazina za n'ibindi bikosomasiyo zose nuriro urabizi ko ufite abana nakuye ku muhanda bari abana batatu bose nabasubije mu ishuri umwe ari mu wa kabiri undi ari mu wa mbere undi ari mu wa gatanu kandi bose barishyurwa ku ishuri ibyo byose rero ni depenses ziba zisaba ko zigomba kubona amafaranga ntabwo nabwira rero ngo amatoyo ntabikora birakogwa nk'ubu wenda tuvuge nko mu cyumweru gishize hari nk'abakristo batatu baje kundi ati pasi ni ukuri tumaze iminsi ibiri tutarya
bagomba ntago ngo dusengere nubwo baje kumwe ngo nimbasengere ntago umudayimoni ari amasengesha akeneye oya uwo ngo wakeneye kumugaburira icicuwo muzimu w'inzara ni ibiryo numubwira ngo uramusengeye rwose ni nko gusuka amazi kukize kurutare rwose nta kintu rutare rugumve amazi yawe araca wagomeza agire gute again musengere icyo ni kimwe kuko aricyo yabanje nurangiza umufaye n'ibiryo aho uzaba ukoze ikintu kihwanye n'iki jambo ry'Imana rivuga tuzarebe iyo Yesu yabaga ari ahantu bagasonza ubwo ikintu yahitaga kuba ku bagabo kubagaburira unibuke ko abigishwa aho bavuze ati oya nta biryo bihari ntabyo turi mu butayu nta n'amaduka atari ko se nta kintu mufite atari ko hari udufite ubiri natwe ndi turi buduhaza ati woye ayo niyo yarakenewe kuko hari igihari icyo cyari gihari rero n'icyo Yesu akoresha ngira ngo nanabwire uwinkurikiye wese mushiki wanjye mwene data icyo ufite n'iki Imana ishaka gukoresha icyo n'iki Imana iri bukoreshe ntabwo Imana izamanura indege ngo ikuzanire wowe ngo iguhaye igitangaza oya ahubwo icyo ngicyo ufite n'iki Imana igiye gukoresha kugira ngo ikugeze mu mugambi wayo wuzuye yego amen amen pastor nyango ubwo ubashe kubisobanura neza rero wena tudatinze ashaka uyu munsi tuvuge kuri uyu mwaka turi mwaka 2022 amakuru y'ijuru ameza ati umwanya ni wawe rwose ndabizi avuga tuti ese kuri uyu mwaka bimeze bite ijuru rimo ravuga iki undi reka nongere mbanze nkubwire wowe mubyeyi we mugabo we musore we nkumi ndongera mbanze nkubwire ngo ni ugukora attention ku bintu byose bikubayeho niba wamaze kubona ikintu cyabaye kuri mwene so ubundi wo n'umwarimu wakwigishije kugira ngo nawe nugera aha hantu uzahita uvuga ati ibi bintu byarabaye ndabizi no reka manze nitonde iyo dusomye ijambo ry'Imana tureba abahanuzi batubanjirije eske ni iyihe message bazanaga bayizanaga mu gihe Imana yabahaga message bitewe n'igihe kigize gute gihari bitewe ni na situation barimo Imana yabahaga message zijyanye n'igihe barimo iyo urebye Nehemiya arimo ahanura yahanuraga ibihwanye n'igihe cyabo cy'ubunyage Yeremiya arimo ahanura yahanuraga ibihwanye n'igihe cy'ububari yari afite Yeremiya usomye ugeze hariya muri 33 muri Yeremiya 33 ku murongo wawo wa gatatu havuga ibintu byiza bikomeye cyane arimo avuga ngo ntabaza ndagutabara nkwereka ibikomeye biruhije utagira gute utamenya uriya mugabo yari ari mu nzu y'imbohe uriya mugabo yari ari mu gihe kigoye uriya mugabo yari ari mu gihe kiruhije noneho message ya marayika yaje imubwira ngo ntabaza ni nayo message mbazaniye nzanye message kubwira ngo tabaza uwiteka kubera iki ibi wabonye iki cyorezo cyabaye cyamaze no kumenyegwa ariko hari ikindi kije utabasha kumenya utari no kurebesha amaso yawe amaso y'umubiri arabihishwe ariko amaso y'umwuka yamaze kumenya ko hari ikindi kije kigiye gutera abantu kuribwa mu nda bantu bagiye guha n'indwara yo kubabara mu nda no kuribwa mu nda iyo ndwara izatwara abantu benshi noneho bibiliya yavuze ngo ntabaza ndagutabara wahageze yego Yeremiya 33:33 havuze ngo iki ntabaza ndagutabaza ndagutabara bereka ibikomeye biruhije utamenye ntabaza aha hantu nahashi yari yaramufungiranye aramukingiranira hano arimo amubabaza nahasi agora uyu mugabo w'Imana ariko igihe yumvaga byanze Yeremiya aravuga ati yewe noneho birarangiye Yeremiya marayika araza aramubwira ati oya ikereka icyo wakoze kare ni iki ntiwigeze untabaza ntabwo wigeze umpamagara wahanze amaso ku bakomeye muziranye wahanze amaso kuri bene wanyu muziranye vana amaso kuri abo kuko nta nubwo bazi nibura ahangaha ntabwo ijwi ryawe riri bubashe kugera iyo bari yewe nta nubwo bari buze kukwibuka niba nakwibuka nta yereko bafite ngo bamenye inzu kingiraniwemo shaka kubwira bene data shaka kubwira abantu b'Imana hari ahantu satani yagukingiraniye hari ibibazo wowe ukingiraniyemo nta kindi cyagutabara buretse uwiteka ubugwayi ufite intambara ufite ibyorezo n'amakuba byahagurikiye isi ya none nudatabaza Imana ngo ikubere ubwihisho ikubere umutaka Imana ngo ibe ari igumana nawe nta kindi nta bundi butabazi buhari butavuye ku Mana amen reka nkubwire ngo rero tabaza Imana iri bugufi bwawe kugira ngo itabare ubuzima n'ubugingo bwawe Imana irimo irashaka ko twongera guhanga amaso ijuru tukavana amaso ku bantu kubera iki mvuze kino kintu ngo Imana irashaka ko duhanga amaso uwiteka tukavana amaso ku bantu uyu munsi umuntu aragira ikibazo kugira ngo abanze ace bugufa bw'Imana
ngo mana ngirira imbabazo ndengere kubgizina rya iskito namenye ntabantu ndengere akahita avuga ariko nta muhanuzi tuziranye mubwire ngo asengera ampanurira mbwire uko bizagenda wabwiye imana kwiza uko bizagenda nuko bizakurikira ari nacyo ngira ngo mbwire abantu beshi abantu b'imana abantu bowe mwamaso kubera ko abantu bibagisha kuvugana n'imana bashaka kuvugana n'abahanuzi ubundi wavuganye n'imana kurenza umuhanuzi oya ako kantu gasubiremo neza abantu banogoyemo amaso abahanuzi beshi bakuwemo amaso n'abantu bavanya amaso ku mana bayahanga abahanuzi noneho umuhanuzi ukamuhamagara atari n'igihe cyo kugira ngo guhanurire ukamuhamagara yewe ari no mu gihe nawe wenda bamusohoye mu nzu bamwirukanye mu nzu ari uko undi abahanuzi beshi uza akeshi na akeshi ntagari bose ntagari bose kuko abaposto bamerewe neza n'abandi ntago ngiye kubivugaho sorry I'm sorry mu gihe neza ariko abahanuzi basaga barakubititse usaga ari abanyenzara usaga baba mu mazu babasohoramo umunsi ku wundi noneho umuhamage ngo naguhanurire nagusengere nakubwira iki Imana iri kuvugana kandi ibintu bye babishyize hanze abari babirukanye mu ishuri umugore inkweto zabucikiyeho baraye batari iki noneho kubera iyo ka umusanzemo uje umubwiye ati no kuri ngiyewe ntuye mu gihugu kiniki gwose muntu w'Imana mbwira dore kuntu utangiye kumubwira aho kugira ngo noneho aze kwitana wagisha inama uwiteka aravuga atari kuri umuntu buriya rero kuri umuntu nze uyu muntu uragiye kumpa wa mucere ndari nkene ntaze kugisha inama Imana atangiye kuvuga ngo iravuze atari Imana ivuze havuze wa muntu noneho uzategereza isezerano rimara umwaka rimara ibiri rimara itanu urinde niyo ujya mubi mu kaga ngo wavuganye n'Imana waravuganye n'umuntu mbere yuko simvuga ko abahanuzi badahari sinavuga ko atari byiza kumuhamagara mu musengane cyangwa se anaguhanurire oya ndabyemeza ntacyo bitwaye ariko banza ukora tansiyo mbere yuko ujya kuvugana nawe wabanje ukabwira Yesu Kristo kuko abera hose icyarimwe kandi umumaro w'umwuka wera bibiri avuga ngo uwazenda ku byacu abijyane ku Mana yende ku byuwiteka abituzanire uwo ni umumaro w'umwuka wera mwise amen binavuga ngo abera hose icyarimwe aho ngaho uri nawe arakuzi shaka umuntu kugira ngo agutize agufashe mwinginge musenge muganire n'Imana ariko ishaka umuntu wakubwire ku byawe arakubwira ku byawe gute ko nawe ubizi n'Imana ibizi bwira Imana ivuge ku byawe gira imana ivuye ku byawe bene data rero beshi uyu munsi wa none ndereka mpuye na beshi turabonanye na beshi hari umu mama wambwiye ati pastor ndakwinginze mbwira ikintu imana iri kuvuga gose ngiye ufite ituro nariteguye shaka gutura ati ni nabwo yarampamagaye ntago twari tuziranye mbwira iki imana iri kuvuga gose kuri ngiyewe gose fite n'ituro ryawe nariteguye ndamubwira yo kanguhe iminota nka 30 yo kwitekereza no gutekereza ibintu mbwiye uzongera uze kongera umpamagaye niwumva ari ngombwa ndamukupa minota 3 ntiyatumye ishira yamwe ngo icyo nkubwira nagitekerejeho nasenganye na runaka senganye na runaka ambwira ibi ntago birasohora na runaka yambwira ibi n'abandi benshi ntago birasohora ndagira ngo nkwingi ndabonye wuzuye umwuka wa Imana rwose mbwira ikintu Imana iri kumvugaho bitewe n'ibibazo byanjye nifitiye njewe ituro ryawe nariteguye ndongera namubwira ati oya ongera ufata undi mwanya icyo ntangaga ni igiki suko iryo turo ntari ndikeneye mugenzi wanjye ntabwo nakubwiye ko mbamwe urusengero nkodeja ntabwo nakubwiye abana afite n'ibindi nari nkeneye ubusa ujya ngo nkeneye kugumya ngenza amaguru oya ariko icyo ntangaga ni igiki ntangaga ko uyu muntu agiye guhanga amaso pasiteri nzabirinda ahise avana amaso ku Mana iki Imana iri bukwe ntago ari bumenye ko ari Imana yagikoze ari buhita avuga ati ariko ni ukuri nabonye wa mu tipasenza bintu z'ikintu yankoreye wavuze ngo Imana hari icyo yankoreye nyuze muri we ubundi ntabwo ari njye ukora ni Imana ibikora iki kintu ugomba kukimenya n'abandi babimenye Imana ubwayo niyo yiranje ikagira gute ikabiko iyo usomye muri Zaburi ya 91 aravuga ngo uwa mu bwihisho bwisumba byose azahama mu gicucu cy'ishobora byose ndabwira uwiteka ati uri ubuhungiro bwanjye ni Zaburi ya 91 ayo magambo niho tuyasanga ayo magambo avuze iki ndagira ngo nongere nkubwire wambwiye ngo ese ubuhanuzi ese message Imana iri gutanga muri iyo minsi ni igiki ndafata rya jambo nakubwiye nongere ndihuze n'iri jambo rya Zaburi ya 91
Aha ndagira ngo muhagarare mwababyeyi uhagarare wa mugabo we wewe ubona nta gisubizo ufite wewe ubona hijya no hino isi yagucanze wewe ubona ibintu byamaze kugenda cyane uhamagara bakubwira ngo nomero ntikibaho abo mwari muziranye wabahamagara ati turahuze ndagira nkubwire ngo usomire ijambo ririmo ubutabazi bwawe ririmo ubuzima bwawe haravuga ngo uba mu bwihisho bwisumba byose azahama mu gicucu cyishobora byose Hallelujah. Ndabwira uwiteka nti uri ubuhungiro bwanjye igihome kinkingira imana yanjye niringira mu ngwa gatatu kuko ariyo izagukiza ikigoyi cy'umugoyi na mugiga irimbura umva isezerano ahantu riri umva ubuzima buri umva gukora akazi bigakunda aho biri nuko wahamye mu gicucu cy'ishobora ibintu bingahe byose Iyo uri mu gicucu gishobora byose ibyorezo kuko aravuga ngo izagukiza mugiga izi mugiga zateye covid yifa yibonemo mugiga ndetse n'indi giye kuza yibonemo mugiga nurangiza uvuge ngo Kristo we kubera ko ndi mu gicucu gishobora ibintu byose uzambundikiza moya yawe Hallelujah. Uzagumana nanjye ndetse mu gihe isi yabuze uyitaba isi yabuze uyirengera isi yabuze uyita umuntu ahamagara ntabone umwitaba uzambundikiza moya yawe nzagumya mbe mu mugambi wawe wuzuye amen nzajya kwiga tsinde kubera yuko nagiye mu mugambi w'Imana kandi ni mu gicucu cy'ishobora ibintu bingahe byose aho hantu iyo hahagaze urakora bigakunda urashaka kuba ku rugo rukabaho Pano marita gushaka umwakabwa ngo genda nawe urebe ngo icyo twakurushije di ngo z'iki gi ukagira ngo arashaka kujya mu ngo zo kugiye cyanogwa kandi cyo gi ntago ari icyo nyine ni iki kinyeje na cyahantu iyo yavuze ngo ni igihe kigoye ngo ni igihe kiruhije ni igihe abana bazihakana bababyaye nico kwiga turimo mwana avati wayurira ntago ari umubyeyi wanje kubera ko yageze ahantu we birasobanuka noneho bamubwiye ati tujyane iwacu ashaka abo baziranya bitira ko ari iwawe gihakanye mama we ngo we ni umukene ni umutindi wagiye uwo mutindi kuri we wakubyaye kuko ari igihe cy'ahantu we rero nuko byasohoye uwo munsi tujinyeje nuko cyabaye ababyeyi n'abana bari kwambikana ubusa ku muhanda ibyo murabibonesha amaso isi yamaze kononekara n'ibihe bya nyuma ushaka kubyumva udashaka kubyumva shaka mu maso h'Imana shaka ubuhungiro bw'Imana ndakwifuriza gutinda mu gicucu cy'ishobora ibintu byose reka nkubwire ngo washaka akazi keza ni byiza ugakora ni byiza washaka gutura heza ni byiza ndabigushyigikiramo ariko ibyo byose bishakishe ushaka kuba mu gicucu cy'ishobora ibintu byose ugendere mu mababa y'Imana uryamire aho hantu Kwe kurara umutima uhagaze ngo ejo ndapfa reka nkubwire ngo niyo nzira tuzanyura Yesu yaravuze ngo ninge nzira n'ukuri n'ubugingo ushaka kujya kwa data yiyanje nta handi azanyura atanyuze kuri njyewe bishatse kuvuga ngo iki irembo ritujyana mu bwami bwo mu ijuru nuko tugomba no gupfa uyu mubiri ugapfa uyu mubiri yunguye kandi uyu mubiri ntaguzabona Imana naguzire ibintu biriho none uyu munsi wa none ariko natabiri hani wace gahini ugahandi ntibihari harimo abantu bubutswemo ngo izi nkingo bari kubatera ngo ni 333 nandi Kristo barabyanga pe narababonye ntabwo ari byo numvanya abantu ibyo niboneye n'amaso yanjye kuko meya uyoboye akarere ka Kayonza twarabonanye yaje iwacu hano kugira ngo tu aganire n'abantu banze kwikingiza yewe igitifu tubihoranamo umunsi ku wundi duhuye na benshi rero wababaza icyanditswe bahagazeho bakakibura wababaza ati ariko Imana yavuze ndemera ko Imana yavuze ariko si ubundi nkubaza niba igihugu cyose cyamaze gufata uwo mwuka wo gukingirwa wowe nimusigara muri barindwi ubundi muzamusigaye mu yihe si twege ntituzatwapfuye ntabwo icyo kintu ugitekereza ujye mu bwenge ukingura icyumba cy'ubwenge uvana ibyo ngibyo bazarokoka bonyine ubundi niba isi izaba irangiye hagasigara mwege barindwi muzamusigaye hagana icya kabiri ubundi inkingo zindi baguteye uzizari zivugamije iki icya gatatu ibi ni nujya niba bashaka gushyiramo 333 ibi ni nujya hari uruganda iwanyu mugira ariko wenda ashaka kubwira ngo uyu mubiri ntabwo uzabona Imana ikizabona Imana ni ubugingo ubundi pasiteri nzabirinda ibintu mbabarira ibimenyetso bigaragaza kuza ku Uwiteka imirindi y'umugeni irimo irumvikana
ibyo uri kuvuga ni byo birumvikana ibyo turabizi turanabisoma tuna uko ibihe bigenda bikurikirana reka nongere nkubwire ngo vana amaso ku bantu yahanga uwiteka bifite agaciro kurenza gisha inama mwuka wera bwira mwuka wera pfukama njya mu cyumba cyawe upfuka mubwire mwuka wera ngo ariko ubundi kinyejana ngezemo ni iyihe mesiye igezweho uyu munsi ahantu washaka kumpagarara ni he ubundi burangiye nababwiye ngo umwambasaderi w'Imana ese niye mpamvu nkubwira nkunda kubivuga nago ari igipindi sino kwishyira ahantu heza oya nuko naje mwisa n'Imana intumye hari misiyo yanzanye abantu nzabwiriza buri abarahari batagomba kurenga ibyo nzajya biranditswe buri kintu cyose kiri muri fayiro yanjye n'Imana nicyarangirizanye muratwigendera buri igihe cyo kuba gahini n'ikirangira umva mbishaka ntanabishaka izahita ihankura kugira ngo bimenye iyo igihe cyo kuba agace wadurimo cyarangiye Imana iguteza ikibazo gituma uva aho hantu intumwa Imana yarazibwiye Yesu yarazibwiye ati mugende mu Yerusalemu mu ndindire nzohereza umwuka we wera uwo ni umufasha namara kuza muzagende mujye i Yudaya muzahera i Yerusalemu mujye Yudaya mujye Samaria mugera ku mpera y'isi mubwiriza ubutumwa bwe bwiza abahungu barangije baravuga ati oya kundi zatubiye ko agiye kuza baragenda bigira hamwe baratuza basangira ibyabo Imana ibona ko misiyo yabahaye badashaka kuyikora nibwo yabatezaga kaka bishu wa mbere bahita batatana Imana yigiye yaguhaye cyo kuba mu gacu cyo gukodera ahantu kirangiye iguteza ikintu gituma wimuka ushaka kubyumva udashaka kubyumva akazi urimo gafite igihe cyako gakore ugakiranukamo kandi ugakora uzigama oya gakore ndetse ugende una savinga igihe kikirangira uzakavamo handi bakajemo iyo niwe wicayemo harabandi bari bayicayemo hari n'abandi bazayicaramo ibyo bishatse kuvuga ngo rero ibyo nkora byose ndi mwisi ifite misiyo ngana ku musozo ndi mwisi ifite misiyo iki kinyejana turimo cya 2021 dusoje twinjira 2022 Imana ambwiye nimbwira abantu bashakishe mu maso hayo icyo ushaka gukora cyose banza ugishe inama witeka kandi ntuze kujya gushakira Imana ahantu kuri Imana ibera ahantu hose cya icyarimwe iyo vuga ngo nzabana namwe ni muntu abaze ndabatabara ndabereka ibikomeye biruhije mutamenya icyo usabwa ni ugutabaza uwiteka yewe wabuze amahoro tabaza uwiteka ku ndwara urwaye tabaza uwiteka uyu mubiri arabizi azi ibyawo yarawambaye Kristo azi buri kimwe cyawo azi inzara uko imera hari aho yageze ajya gushaka imbuto mu mutini bibiliya iravuga ngo ntago cyari igihe cyo kwera ku mutini ntago wari umwero w'umutini yabanye n'abigishwa z'inzara ya Petero arayise wibuke ko hari aho yageze aravuga ngo bikorera amabuye baragenda bageze ku musozi barenze uwa mbere barenze uwa kabiri baricara inzara iba ibariye aravuga ati ya mabuye kandi mwarimu ufite nahinduka imigati ubundi kintu ufite buretse kugita icyo nicyo Yesu yashaka gukoresha abantu bazavuga ko nta gaciro gifite abo ni abantu babivuze ariko banze umenye niba Imana nta gaciro iri kugiha impamvu wambwiye ngo twabivuzeho dutangira ngo pasiteri ko nkubona ukora ko nkubona ugira gutya ejo nakubonye ucuruza ibigori ejo nakubonye ubwiriza ku muhanda ejo sinabwiye ukuntu muri covid nakoze ibiterane n'uyu munsi dore icyo nateguye nakoraga cya 2021 gucunga nibwo ndimo ntanga message yanyu abantu bitabiriye baje nahawe ayo mahigwe nyine yo kumenya kuko Yesu yaprofetaga ahantu abantu benshi bagize gute bari aho bagiye gushaka amafi akajyayo ku nyanja akajya ahantu nyine kubyuza ahantu barimo bagiye kugura amafi abandi baroba agakoresha ubwato bwabo akabwiriza bakumva ubutumwa bwe naye amafi bari bakeneye bakagira gute bakayagura 2022 yo rero ndakubwiza ukuri ngiye gukorera Imana birenze uko nayikoreraga ngiye kongera mbwiriza birenze kandi bundi bushyashya ubona ngiye kujya no mu bigo by'amashuri niba ngize umugisha ayo mahigo uwo mwanya nkawubona reka nkukoresha Imana izampembera ibyo nakoze ntago izampembera ibyo ntakoze kandi wewe urinkurikiranye Imana izaguhemba nkawe ibyo wakoze nkawe izanakubaza amahigo yaguhaye utakoresheje impamvu ubona bishobora kungora ngo tubonane bishobora guha umwanya nkagira ibyo yuma tukabonana kugira ngo ntange iyi message nuko nzi ko ubu ndabwirije nanone kandi mbwirije abandi indi migabane itandukanye
kuko hari abari muri Amerika, hari mu Burundi, hari abari Uganda, abari Congo, abari mu bihugu bigiye bitandukanye. Iyi message bari kwicyanye bari yumvishije ayo nama y'ubwo Imana impaye, uko ntago ari bwicanira ngo tubonane, ariko turabonanye atasuje inshuti zanjye zose. Burya muri abakristo Imana impaye ntago uziregura ngo wanyasenga ko ngiye ntigeze ningira mu rusengero. Uru ni urusengero winjiyemo nago, kuko uhumvira ijambo ry'Imana rikubwira ngo hanga amaso Uwiteka, va mu bibi wari urimo, reka ubugambanyi, reka ubujura n'ubusambanyi, reka ubusinzi. Muryango wabuze amahoro kubera ko buri munsi uba wasinze. Muryango ntukibona umwanya wo kuganiriza kuko ntuwuhaye uwo mwanya. Reka uri ibyo wabimo byabujije umuryango amahoro, Uwiteka kwishimire. We nakubwire mwami Yesu, igihe cyo kugira ngo wongere usabane n'Imana ni iki? 2022 nimushake mu maso h'Imana. 2022 shaka kuntu wavugana n'ijwi ry'Uwiteka riri bugufi ryawe. Mwuka wera w'Imana ari ruhande rwawe, aragutegereje kugira ngo mwakire. Abantu benshi hari ukuntu bajya bajya gusenga ngo mwuka wera namanuke. Amanuke ryari? Amanuke ava he? Umwuka wera amanutse rimwe tubisanga mu byakozwe n'intumwa, nta handi dusanga yigeze kuzamuka. Mbwira ko araba yabonye azamutse, yamanutse rimwe ryonyine, tuba turamuhawe. Ntabwo yongeye gusubira ngo azamuke. Udirigo umubwira ngo nama mu buzima bwawe, umutima wawe muha umwanya akore kandi umwumvire, kuko bibiri avuga ngo uwo naza azatwemeza iby'ibyaha byacu. Umumaro w'umwuka wera azatwemeza iby'ibyaha byacu, azatuyobora, azatunihira iminiho imbere y'Uwiteka. Haleluya. Akunihira iminiho iyo uzi niyo utazi, akunihira iminiho akuvuganira wowe ajya gusobanura ibyawe imbere y'Imana. Amen. Ndashaka kuvugira ijambo soze, tabaza Uwiteka aragutabara. Mama, tabaza Uwiteka mu kibazo urimo uyu munsi. Wa mugabo we, tabaza Uwiteka. Musore nawe nkumi, tabaza Uwiteka aragutabara. Kandi cyongeye kuri byo, arakwereka ibikomeye biruhije utabasha kumenya. Ngiyo message y'Imana yampaye ngo mbahe. Nimutabaza Uwiteka, nimuze ko ngiye dutabaza Uwiteka. Kandi mbwira barimo barira, mbwira bari bafite agahinda, babwira bari babuze ubarengera, nimuhumure Kristo aje kubarengera. Kuko arabwiye ngo mutabaze byonyine gusa, icyo gukeneyeho ni uko uteye intambwe kumutabaza. Amen. Wanyemerera nkagana ku musozi cyane nkasenga Imana. Mama, papa, nawe musore, hari ibintu byinshi bikuruhije kandi hari ibintu byinshi bikugoye. Tera intambwe yo gutabaza Kristo, tera intambwe yo guhanga amaso Uwiteka, tera intambwe yo kwinginga Data wa twese mugumane. Wongere umubwire ngo ntabara, muntabara ari bugufi bwawe, azahutuye, azahanuri, azigice cy'ingunguru urimo, arabizi, azahanuri. Ntabwo arubanura kubutona araza wese. Yageze kwa ya ibintu biramenyekana, kandi agiye Betaniya biramenyekana. Lazaro wari umaze iminsi ine mu gituro, Lazaro arazuka. Ngwino nkubwire Uwiteka we, tabaza Uwiteka aragutabara. Tabaza Uwiteka aragutabara, arakurengera. Nabonye Imana iturengera bikomeye, nabonye Imana itugaburira twa inzara yatwishe, nabonye Imana yambika abana babuze imyambaro, nabonye Imana. Yewe Yesu we, ndakunezerewe Kristo. Nyemerera dusenge Imana. Data mu izina ry'Uwiteka, izina rifite ububasha, haleluya, izina rifite ubutsinzi, ngwino nkubwire mwuka wera, izina rifite ubushobozi, iri zina niryo nongeye kwambaza, iri zina niryo nongeye kwinginga kugira ngo ribohore abari baboshywe, kugira ngo riruhure abari barushye, kugira ngo rice imigozi yari iboshye urubyiruko muri iki kinyejana, yari iboshye ababyeyi, yari iboshye abagabo, yari iboshye itorero ry'ikinyejana. Ariko ndagwangiza imbaraga mu izina rya Yesu Kristo, umucyo w'Imana, bwiza bw'Imana nibwongere butumurikire. Nyenyeri niyongere tumurikire mu izina rya Yesu Kristo. Sabiye ababyeyi rero mwami, sabiye abagabo n'abasore, ndasabira kandi abakwakire bakwizera, bamaze gusobanukirwa iby'ubwami bwawe, bamaze gutera intambwe bakavuga ngo twari twarayobye ko tubivuyemo, tugarutse mu murongo wo gushakisha mu maso y'Imana, tukaganira n'Uwiteka. Abo ndabasengera, mwuka wera naganze, mwuka wera nabagirire imbabazi, mwuka wera nabavuganire mu izina rya Yesu Kristo. Umucyo w'Imana no kuba kw'Imana n'ibiganze byatuye nize kugura ukundi rw'Imana mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Ndabashimiye mwebwe twabanye, kandi mbabwire ngo umwaka mwiza, umwaka mushya muhire, umwaka uza kubera umwaka w'umugisha, kubera umwaka wo kumvirwa n'Imana. Wowe nange turabigiciro mu maso y'Imana. Ukeneye rero kugira ngo
nganirize se dusengane se tuganira ku ijambo ry'Imana ese ugire n'ikindi kintu umvugishije ese unashyigikire mu murimo w'Imana ni karibu telefone wakoresha ni iyi ni 08 28 12 8 17. Yari Imana ibishimire ndabakunda mugire umwaka mushya muhire Imana ibishimire amen.